Guys, nanjye kuba ikaze muri video y'uyu munsi tugiye kuganira ukuntu wabyaza umusaruro izi mbuga nkoranyambaga. Ubu ngubu izi mbuga nkoranyambaga ntabwo zihakiri ahantu zo gucatinga, ni ahantu ushobora gukora business. Reka uyu munsi turebere hamwe uburyo wabyaza umusaruro izi mbuga nkoranyambaga. Turifashishije igitabo cy'umugabo bita Gary V, igitabo bise Jab Jab Right Hook. Twagiye. Izi mbuga nkoranyambaga bigitangira hari ahantu abantu bacatingira gusa ugacatira mugenzi wawe, umukorege wawe bikabirarangiye. Twabikoreshaga ariko uyu munsi byarahindutse. Uyu munsi izi mbuga nkoranyambaga ni hamwe mu hantu ushobora gukorera business, ni hantu ushobora kwamamaza ibicuruzwa byawe, ni hamwe ahantu nawe ubwawe ushobora kwiyamamaza cyo kwita personal branding. Izi mbuga nkoranyambaga zatumye habonekaho abantu b'abastari mu buryo butari butaboroye kera. Uyu munsi hari abantu tuzi si abahanzi, si abanyapolitiki, ariko barazwi cyane kubera zino mbuga nkoranyambaga. Mu yandi magambo, imbuga nkoranyambaga zazanye amahirwe atari buboneke. Uyu munsi rero nifuje ko twaganira uburyo bwiza bwo kuba izi mbuga nkoranyambaga twazibyaza umusaruro. Niyo mpamvu nifashishije igitabo cy'umuntu bita Gary V bita Jab Jab Right Hook. Ni imwe mu gitabo cyiza cyane kigaragaza uko umuntu yabyaza umusaruro izi mbuga nkoranyambaga. Umwanditsi ni umwe mu bantu b'abastari ubu ngubu ku mbuga nkoranyambaga werekana uko abantu bakwiye kubyaza umusaruro imbuga nkoranyambaga. Nanjye niyo mpamvu nasomye iki gitabo kiranyesikarinze, numva kiramfashije, ndavuga ati nanjye mvuze ko nzagisangize abantu bankurikirana kuri Tica Sam. Ubundi iyo tuvuze Jab Jab Right Hook ni ukuvuga ngo mu buzima mubona Jab Jab, ubundi iyo tuvuze Jab Jab bano bantu bajya mu mikino njyarugamba bano bantu baba bamuteramakofi. Ubundi Jab Jab ni kuri ako kuntu ugenda umukubita akagumi gato cyangwa se ugenda umwiyegereza warangiza ukaza kutakumukubita punch cyo kwita Right Hook. Mu yandi magambo cyo kwita Jab Jab ku izi mbuga nkoranyambaga, uba ugomba gushaka uburyo abantu ukabaha ibintu byiza, ukomeza ubaha ibintu byiza, ukagenda ubaha ibintu byiza, noneho nyuma ukazagira ute ukazabamamaza cyangwa se ukazabagurisha, ukazagira ikintu waka. Ni ukuvuga ngo Jab Jab ni ukuvuga ngo give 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 cyangwa se ukomeze uha abantu ibintu by'ubwenge, nurangiza uzabagira ute Right Hook, nurangiza uba punching Right Hook. Siba ndi kwisobanura neza. So ni ukuvuga ngo rero niba tuvuga nk'urugero ufite shop y'ama smartphone, uratangira wereka abantu ibyiza bya smartphone, wereka application nziza zirimo, wereka ibintu byiza wakoresha iyo telefone, wereka amafoto meza yafata, urimo urakora icyo twita Jab Jab Jab. None urugero nyamara nyuma y'ukwezi amezi abiri batangiye gukurikirana, batangiye kugukunda, uraza kuza kugira ute, uraza kutakugira ute Right Hook, batakubwira bati noneho mwatugurira ku biciro bikeya. Kurenza utangira ubabwira ngo muze mutugurire nk'uko ibintu biratandukanye. Uburyo bwiza kubyaza izi mbuga nkoranyambaga rero abantu kuri icyo twita Jab Jab Jab. Niba ufite gym ahantu wo kugira ngo abantu bavuge ngo muze muri gym yacu ibiciro ni bikeya, tangira abantu ubereka uburyo bwiza gukoramo gym, ubereka style za gym, ubereka ibintu byiza byo gukoresha gym, ubereka ibintu byinshi bigiye bitandukanye muri gym, nurangiza uzababwira ati noneho twashyizeho promosiyo uyu munsi mwaza muri gym yacu. Urumva ko urimo urakora ibyo twita Jab Jab Jab, urahabanye by'ubwenge ariko nyuma baramaze kukwigarurira, baramaze kugukunda, uza kujya gukora icyo twita Right Hook. Uzata kugira ute wasaba kuba bagira icyo bakora. Ubwo ni uburyo bwa mbere bwo kubyaza umusaruro izi mbuga nkoranyambaga. Kubera ko muri benshi ku mbuga nkoranyambaga, muri benshi cyane ku izi mbuga nkoranyambaga, niyo mpamvu ari byiza kubanza guha abantu ibintu by'agaciro, ibintu byiza kandi ukagaba mu gihe kinini cyane, noneho nyuma yaho warangiza
ukazajya ute ukazabagurisha ubwo ni uburyo bw'ibyo nicyo twita nicyo kino gitabo kigerageza kudusobanurira igitabo bita Jab Jab Right Hook. Ni ukubwira ngo gerageza uhe abandi ibintu byiza kuza imbuga nkoranyambaga ubahe value nurangiza nyuma yaho uzabasaba bagira icyo bakora ariko ari wabanje kuba ni kugwa none ubahe nibarangiza bazagwa nicyo twita Jab Jab The Right Hook. Nuvuga ngo strategy ya mbere rero kugira ngo ubyaze umusaruro izi mpamvu yambaga nk'uko bigaragara mu gitabo Jab Jab Right Hook ariko ni n'umuzo musanzwe utakubyigaragaza ugomba kumenya platform zino social media buriya ziratandukanye uko Instagram ikora ntabwo ariko Facebook ikora ko Facebook ikora siko Twitter ikora sinako LinkedIn ikora sinako YouTube ikora nuvuga ngo rero niba ugiye guha abantu ibintu kuva kubanza no kumenya urubuga ugiye kubisaba kubasangizaho nuvuga ngo niba ugiye gusangiza abantu ibintu by'imyandikire tuvuge niba ushaka gutagetinga abantu babize abantu bari professional uzajya kuri LinkedIn rero akenshi ushobora kwifashisha amablogs ukandika inyandiko ndende ukandika ibintu byinshi ubasobanurira ariko ufashe ibyo bintu by'imyandikire ukabijyana kuri Instagram kandi tuzi ko kuri Instagram ibintu byaho ari amafoto n'utuvideo dutoya uzaba wibeshye nuvuga ngo ugomba no kumenya ngo audience yanjye ni iyihe audience nimba ari kuri Instagram nzajya nkora utuntu tw'amafoto nzajya nkora amagraphics y'amafoto niyo audience yanjye ari kuri LinkedIn nzajya nkora amablogs nifata ibintu nyemisobanuro kuko kuri LinkedIn haba abantu baba professionnel cyane niba rero ari kuri TikTok nzajya gukora utuvideo dutoya nawe kuri TikTok ujyanaho ibintu birebire cyane kuko TikTok izwiho utuntu dutoya niba ugomba kumenya audience yawe ahantu iri kandi ukamenya n'uburyo urwo rubuga rukoreshwamo niba ugiye kuri YouTube nka ngaha turi bizasaba ko nyine nkora videwo nini ndende kandi isobanura ibintu ariko nshaka kujya nsuvuga utuntu dutoya tw'amasegonda matoya njya kuri TikTok n'iyi videwo ndi gukora nshaka kuyishyira kuri TikTok nzayicamo uduce kugira ngo nyishyire kuri TikTok nuvuga ngo rero ngiye kuri LinkedIn ibi ndi kubabwira nshobora kubyandika muri blog wenda na videwo nkayishyiramo nkabishyira kuri iki nkabishyira kuri LinkedIn ni ibisanzwe rero nuvuga ngo ugomba kumenya ngo urubuga ngiye nifashisha bikora gute ugomba gufata akanya ukiga ukamenya audience y'abantu iherereye ukamenya n'uburyo abantu bikorwa so ikiri cya kabiri kubyaza izi mpamvu nkoranyambaga buriya abantu ni abanyabwenge barabizi ikiri cya kabiri ugomba guha abantu ibintu by'ubwenge cyangwa se adding value to people niba mu by'ukuri ucuruza tutangiye dutange urugero niba ucuruza ama smartphone gerageza usobanurira abantu telefone babwire ngo telefone wigereranyije na iPhone ikora gutya iyi Samsung yasimbura iPhone ugerageza ubwo ibyo apurikasiyo ikora gutya zino apurikasiyo ni telefone zikora gutya nanga mpamba y'umubyo hari nka Instagram y'abantu bita New Species ntabwo ndi kubamamaza ariko muzagerageze ngo basubire muzabona ko bagerageza gusobanurira abantu ko ama smartphone akora ama iPhone akora baha abantu amatips y'ubwenge nuvuga ngo uko uguha abantu amatips y'ubwenge urimo urabaha icyo bita Jab Jab twibukire ibyo twavuze urimo urabaha Jab Jab kugira ngo one day uzabagire ute uzabake uzabakore Right Hook mu yandi magambo gerageza uha abantu ibintu by'ubwenge wiba bibapfunyike nuvuga ngo uko ugera uha abantu ibintu by'ubwenge buri gihe ubwo ni ko uri kugenda ubigarura imitima yawe nuvuga ngo buriya ari wowe reka tunagerageze tube honest hari umuntu usobanura uko telefone zikora agasobanura amapurikasiyo y'ubwenge muri telefone hakaba hari umuntu utubwira ati bigenda gutya n'umuntu uzo kubwira ngo muze mutugurire wowe wagurira ati nawe urumva ko waguriye wa muntu ugira ute usobanura ni kimwe nk'uko nimba ari umuntu umudeveropa runaka wubaka ama website hakaba hari undi muntu usobanura uko ama website abyazwa umusaruro uko ama website yabyazwa umusaruro we wayakubakisha website yo kuri imwe ni wa muntu uri kuduha uri kuguha urwunguha tips indi strategy rero ya gatatu wifashisha ngo tumaze twabirebye kugira ngo ubyaze umusaruro imwe nkoranyambaga hozaho uriya ugomba kuzajya uhora uposting mu buryo buhoraho niba uremerewe gatatu mu cyumweru gerageza mu by'ukuri
upostinge aho gatatu yemeje nimba ari kabiri yageze ni upostinge kabiri kora kabantu bazagira bazabona kuri umunyamwuga kandi ko uhozaho byo biragoye rero kuzabyaza umusaruro imbuga nkoranyambaga niba upostinge rimwe mu cyumweru ukazajya gupostinga nyuma y'amezi abiri ntabwo byagira bite ntabwo byakunda niyo mpamvu ugomba guhozaho kandi ugahozaho utaba fake wibukiranye iki gitabo cya Gary V Jab Jab Red Hook bagerageza kugusobanura ko ni ingenzi cyane kugerageza nubwo ibintu biri kubitangira ubuntu nubwo ibintu uri bigusaba umwanya gerageza ibintu uri guha abantu biba ari ibintu bizima aba ari ibintu bitanga value ku kigo nujya gusobanura umuntu ikintu bivuga ngo ni ubuntu n'ubundi ngiye kubitanga ngiye kubikora uko mbishaka nimba ari video ya YouTube ngiye gukora gerageza nyine witange gerageza ukora ubushakashatsi uha abantu n'ubundi ubwenge ariko uhoza rero ibyo ngibyo mu gitabo Jab Jab Right Hook ikintu cya mbere ni uguha abantu ibintu byiza kandi igihe kirekire cyane kandi ukanasobanukirwa ahantu uza gushyira ibyo twabonye ko uko Instagram zikora nuko Twitter zikora na LinkedIn ikora biratandukanye cyane so rero nuko tangira ugeze umusaruro izi mbuga nkoranyambaga ariko reka mbaha kandi ga tips uriya na WhatsApp wayongeraho uriya ibibazo ufite nk'abantu ibihumbi bibiri bareba stati yawe niyo mpamvu ugomba no gushaka uburyo ibintu ukora ubishyira no kuri stati yawe niba ushaka ku buryo abantu bagenda batunga nimero zawe nawe ukandika nimero zabo kugeza ubwo ugenda ugira stati nini cyane ikurikirwa n'abantu benshi so murakoze cyane rero iritisha sana ndabakunda cyane nawe utaha.